Imana yakuremye uri umugisha. Rero ntabwo ikibazo umugisha ari ibyo wibwira, ahubwo umugisha yari wowe, ni wowe. Imana ni wowe yahinduye umugisha, ni wowe yahindura umugisha, ni wowe yazamura, ni wowe yagirira neza. Imana ibwira Aburahamu rero iti nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nurangiza uba umugisha. Bisobanura iki rero? Wowe utinya impinduka, ntabwo ikibazo ari impinduka, ahubwo Imana yakugize umugisha. Turabaramutsa tubifuriza umugisha w'Imana. Mwese abatuye isi muraho kandi murakomeye. Nani Seti Nyemazi ugarutse imbere ya kamera kugira ngo twongere dusangire ijambo ry'Imana. Munyemerere tubanze dusenge. Nyakubahwa Imana ihoraho, wabanye natwe iminsi yose yatambutse, twabonye ukuboko kwawe gukomeye, twabonye uzunguza amahanga yaratugose, twabonye ucagagura iminyururu y'abadayimoni imbere y'inzira zacu, twabonye umenagura inzugi z'ibyuma, twabonye usatagura ibibambasi umwanzi yari yarubatse imbere yacu mu buzima bwacu bwa buri munsi. Twabonye ukuboko kwawe gukora ibitangaza, turagushimiye. Abari barwaye hirya no hino bamwe barorohewe, abandi barakira, kandi n'uwavuye mu mubiri nuko igihe cye cyari kigeze. Bisobanura ngo ntacyo ukorera guhomba, turacyakwizera. Uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu, amina. Turabaramutsa rero tubifuriza umugisha w'Imana. Twaherukanaga mu minsi itambutse, none rero twongeye kubonana amaso ku yandi. Ndagira ngo ndamutse mwebwe abatuye isi mwese, kandi rwose mbifuriza gutsinda ayo mahanga abari imbere, mbabwira ko Imana ikimpagurutsa, kuko niyemeje kubabera umugisha. Imana izakoresha akanwa kanjye, hanyuma bibazanire umugisha, umugisha w'agakiza, umugisha wo kumenya Imana, umugisha wo kumenya Imana. Abantu bakwiriye kumenya Imana, hanyuma bagahabwa umugisha wayo. Ndagira ngo uyu munsi rero tuganire kuri iryo jambo ryateje confusion mu isi, cyangwa se ryacanze abantu. Ijambo rivuga ngo umugisha. Kugeza uyu munsi abantu ntibaramenya umugisha ari iki. Ari nayo mpamvu abantu batinya impinduka zibaye ku buzima bwabo. Ni ukutamenya ijambo umugisha riva hehe rikageza hehe, ritangirira hehe, mbese mu yandi magambo rigasoreza he. Ndagira ngo mbabwire ko tugiye kwiga kuri iri jambo. Nahaye umutwe uvuga ngo umugisha ni umuntu, ntabwo ari ahantu. Umugisha ni umuntu, ntabwo ari ahantu. Niryo jambo tugiye kumara umwanya tuganira. Hanyuma bizagutera, numara kurisobanukirwa, bizagutera kudatinya impinduka. Kudatinya impinduka. Abantu batinya impinduka. Mbese impinduka nicyo kintu, niba nabyita ngo nicyo gisimba gikomeye ku isi. Niba navuga ngo niyo nyamaswa iremereye, cyangwa se ifite ibiro byinshi, cyangwa se ifite ubugome bwinshi ku isi, simbizi. Abantu batinya impinduka. Haba abakobwa, baba abahungu, abagabo, abagore, abasaza, abakecuru, abize n'abatarize, baba bazungu n'abarabu n'abirabura, abantu batinya ikintu bita impinduka.
baba abasenga n'abadasenga, amadini, amatorero, niki abantu batinya ikintu bita impinduka. Saka iyo bavuze bati tugiye ku yenda hariho gahunda yo kugabanya abakozi, hariho gahunda yo kwirukana abakozi, hariho gahunda yo gukuraho iyi kampani hakazaho tukareba ibindi twakora, hariho gahunda yo guhindura izina ry'ikintu, yewe no mu makipe no mu ahantu hose iri jambo ryitwa impinduka. Ndashaka kukubwira ko atari cyo kibazo, kuko umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Ndarisubiramo, umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Umugisha ni wowe, ntabwo ari aho ngaho, kuko bitabaye ibyo umwana ntiyajya ava iwabo ngo agende, ntabwo yajya ava iwabo ngo agende. Kandi murabizi neza ko umukobwa ava iwabo akajya ahandi hantu. Rero bibaye umugisha ari ahantu, ubwo cyaba ari ikibazo gikomeye. Ariko ndashaka kubakuraho urujijo n'umwijima w'icuraburindi umaze igihe ku bwonko bw'abantu bwo gutinya inyamaswa yitwa impinduka. Rero dusome ijambo ry'Imana, itangirira ibice 12 n'umurongo waho wa mbere. Itangiriro 12 n'umurongo waho wa mbere. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Aburahamu cyangwa se Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Imana ishimwe cyane. Twumvikane muri iri jambo rikomeye cyane. Navuze ngo umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Imana yabwiye Aburahamu, iramubwira ngo haguruka, va mu gihugu cy'iwanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so, hanyuma mujye mu gihugu nzakwereka. Twumvikane bantu batuye isi mu nyumva, iri jambo ryumve neza. Ndashaka kugukuraho ubwoba butewe n'impinduka, kandi ndashaka kugutandukanya n'ibigirwamana. Kandi ikibabaje cyo muri iyi minsi y'imperuka, ntabwo abantu baramenya gutandukanya ibigirwamana, ibigirwamana bibaje mu biti, bibaje mu biti, n'ibigirwamana bibumbye mu mabumba, n'ibigirwamana by'ibicurano, noneho n'ibigirwamana byo mu buzima busanzwe mu bitekerezo by'abantu. Bigirwamana, ikigirwamana ni iki? Ikigirwamana ubundi ni ikintu wibwira ko ari cyo ukesha ubuzima icyo ari cyo cyose. Kiriya kintu ni ikigirwamana. Ikigirwamana cyaba umugabo wawe kubera uburyo umufata ukamurenza ukamusumbisha Imana yitwa Uwiteka, Imana rurema. Reka mbabwire, iyi Mana yitwa Uwiteka, Imana abantu bayobewe, Imana yacanze rubanda, Imana mudashaka no kumenya, irahari. Irahari, ntabwo bizayibuza kubaho ngo nuko mutayihaye umwanya. Kandi ikibabaje, muzahora mu ngorane, muzahora mu bintu bibagora, kubera yuko mwimitse ibindi bigirwamana mukimura Uwiteka Imana yabaremye.
kugeza aho umuntu atinyuka akavuga ngo Imana ni se, ngo Imana ni mama we, ngo Imana ni sekuruza we, akabivuga yemye ngo sekuruza niwe Mana ye. Ariko wamubaza uti uwo sogokuruza wawe aracyafite ububasha bungana iki no mu gihe atakiriho? Imana rurema, iyi Mana yaremye isi n'ijuru, iyi Mana yahaye umwuka umuntu, iguha umwuka yarangiza yashaka ikanawukuramo, iyi ntaho muzayihungira, ntaho. Reka mbabwire, nta hantu muzayihungira, muyemere mubishaka mutanabishaka, nta hantu muzayihungira. Kuko Aburahamu, nibuka Imana yibonekera Mose mu bice 3 byo mu Kuva, muzasome murebe. Erega guhakana ibintu biriho byabayeho ntago bizabemerera, ntago bizabakundira. Iyi Imana irahari kandi irafuha, icyo kibazo cyayo, irafuha. Imana yigeze gufuha, iza kurwana na Nebukadineza. Nebukadinezari yari umwami ukomeye w'igihangange, wayoboraga igihugu cya Babuloni n'utundi duhugu twinshi twari twometseho. Buriya bwami bwa Babuloni bwari ubwami butoroshye. Ariko umunsi Nebukadinezari yibona, agakabya, agafata ubukungu bw'igihugu cye akabwiyitirira, agafata iterambere ry'igihugu akaryiyitirira, agafata ubwenge bw'igihugu akabwiyitirira, Imana irarakara iravuga itumva, ntabwo bishoboka kugeza aho wishima amaboko yawe. Kandi nka antoroproneri burya ashatse yakwishima inyubako amaze kubaka rwose, si igitangaza. Ariko iyo yibonye akarenza urugero, agashaka ko abantu bamusenga, agashaka ko abantu bamuramya, agashaka ko abantu bamwikubita imbere, Imana rurema irafuha. Imana irafuha, iramanuka iramubwira ngo ntibishoboka, ihute genda mu ishyamba. Iramufatira mwohera, akomangiraho imyaka 7. Kambabwire ngo inzara zihinduka nk'iz'inyamaswa cyangwa nk'iz'ibisiga se, umubiri we umera icyoya nk'ikinyamaswa, imisatsi ye iragenda ihinduka ukundi kuntu, ngo amera ibyo bita insharankima, kugeza aho Imana yamukoze ku maso, ubwo arabyihamiriza aravuga ngo nubuye amaso, maze kubura amaso kubera inkoni, kubera ifuha Imana yari imaze kunkubita, ngo menya ko mu ijuru hari Imana, Imana ishobora byose. Menya njya namenya ko mu ijuru hatuye Imana. Imana ishimwe cyane. Nubuye amaso menya ko mu ijuru hari yaremye ijuru n'isi. Njyewe nshishwa bugufi, cyubahiro cyanjye kivaho, bwibone bwanjye nsanga buhindutse ubusa. Imana irafuha. Ubwenge abantu bari kwirata bwamaze guhinduka ikigirwamana, Imana izabusenya. Imana izabusenya. Imbaraga zawe wamaze kwirata zihinduka ikigirwamana, Imana irazisenya. Iyo umaze kwimika ibindi bigirwamana, Imana iragusenya. Imana iragusenya, n'Imana ifuha. Ariko ubundi kuki tudatekereza ko nujya kwibona ujye ubanza ujye mu mavuka yawe, nujya kwirata ujye ubanza ujye mu mavuka, wibuke usohoka mu nda ya mama wawe waje wambaye iki. Kuko umuntu ashobora kwirata karuvati, akirata ubwenge yize i California cyangwa se i Bengazi cyangwa se i Wagadugu, kavuga ati ngewe mfite masters, navanye i Wagadugu, ngewe mfite maîtrise, navanye
i New York, ngewe mfite impamyabumenyi y'ikirenga nakuye muri leta ya Floride. Ariko reka mbabwire bene data namwe bavandimwe muneze amatwi, Imana yanga ibigirwamana, mbabwiza ukuri. Bantu baribona kugeza naho basuzugura n'ababyeyi bababyaye, agasuzugura n'umuyobozi umuyobora, agasuzugura n'umwana yibyariye, agasuzugura na nyina wamuhetse, kubera ikigirwamana mbese. Bantu baribona. Noneho rero ibyo bigirwamana Imana ntibyemera, ntibikunda. Niyo mpamvu ngira ngo tugaruke turebe umugisha uba ku muntu, ntabwo uba ahantu. Umugisha n'umuntu ntabwo ari ahantu. Impinduka mu buzima ni ibisanzwe, kubera ko umugisha ni wowe. Imana si ubundi yavuganye iki nawe? Kubavuganye ikintu kimbabaza kikantera n'agahinda, nuko natwe abantu basenga usanga dutinya impinduka. Ngo ubwo ubuzima burarangiye. Usanga abantu babaho mu buryo buri limite, ugasanga baramaze kwirimita, kavuga ati aha nihavaho ubwo ndapfuye, ibyanjye birarangiye. Wamenye Imana nabi. Nicyo kibazo ufite. Nshuti yanjye, wamenye Imana nabi. Mwene data, muvandimwe, mubyeyi, musaza, wamenye Imana nabi. Kababwire reka nkubwize ukuri. Umunsi wo kuwa mbere ntuzakwiboneho, hari igihe wo kuwa kabiri uzaza urusha ubwiza. Impinduka ni bisanzwe. Impinduka ni ibintu bisanzwe. Impinduka ntizikuraho umugisha Imana yakuvuzeho. Umunsi wo ku cyumweru ntushobora kwirata ko kuwa mbere, ntabwo byashoboka. Umunsi wo kuwa gatatu ntushobora kwirata ko kuwa kane, kuko kuwa kane ushobora kuzura utubwiza. Umunsi wo kuwa kane ushobora kuza urusha ubwiza wo kuwa gatatu. Impinduka rero, abantu batinya impinduka, ariko nazanywe kuri izi kamera no kukubwira ngo umugisha uba ku muntu, ntabwo uba ahantu. Aburahamu Imana yamubwira ngo siga umuryango wanyu n'inzu ya so, bavemo, bateruke mugende. Ndashaka kuguha umugisha udashingiye ku muryango. Ndashaka kuguha umugisha udashingiye kuri so wanyu cyangwa se shangazi wawe. Ndashaka kuguha umugisha. Birashoboka ko yaguhera umugisha kuri so, cyangwa se bikanga ntumuboneho. Wigira ikibazo, wikwirimita. Usanga abantu birirwa bivuma, ugasanga arirwa yivuma ngo umuryango aramuriye, ngo inshuti zaramuriye, ngo abavandimwe baramuriye, ngo itorero ntirimusura, ngo itorero agafata itorero nk'abantu 100 akabarebera mu muntu umwe. Ngo itorero kutagusura, Imana irashaka kukwiyereka itarikoresheje. Ariko wirebera Imana mu bantu, yirebe yonyine, noneho abantu bazaza kuri kabiri. Banza ubona Imana ivugane nawe, umugisha uzaza. Nunaza ntabwo uzafata abantu nk'ibigirwamana. Nzi abantu benshi cyane bafite ingo ari abagabo, ariko ugasanga urwo rugo nta jambo rugiramo, ahubwo ugasanga hari abandi bantu barumuyoborera. Kubera iki? Nibo Mana ye. Nzi abantu benshi cyane batifiteho ububasha, akaba mu yandi magambo akaba adashobora
akaba adashobora kwitekerereza ubwe, ahubwo afite abandi bantu bamutekerereza. uzi impamvu ibyo bibaho? ni ukubera yuko uba warabagize nk'ibigirwamana, kandi ingorane uzabateza numara kubahindura ibigirwamana uzabateza akaga. Imana izamanuka ibarwanye nawe ikurwanye. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo Imana ijya yemera abantu bayimura bakimika abandi bantu cyangwa se ibindi bintu. Imodoka yanjye buriya niyo mana yanjye, iriya niyo mama, iriya modoka yanjye buriya niyo mama niyo data. Waribeshye cyane. Imana irayijugunya munsi y'umuhanda, hanyuma kandi usigare Imana ikugaburire, ujye wabona ko burya bwose ya modoka idahari, mu ijuru hari Imana. Iriya modoka yaje nyuma nshuti yanjye, ariko Imana yo yaje mbere. Kuki Imana yagukujije ikakwigisha perime ikayiguha, ikakwigisha imodoka ikaguha perime, none imodoka niyibaye so, niyibaye mama wawe, niyibaye Imana kweri? Bandi hari n'abantu batinya kavuga ati nakoreye ahangaha ubu byaba birangiye. Mbese reka mbibarize mwebwe abakoreraga Kampala mu minsi yashize, igihe kikagera imipaka igafungwa mukaguma mu bihugu byanyu, ubu mwarapfuye ntimuriho? Abakoreraga mu bihugu runaka ubu mwarapfuye ntimukiriho? Nyuma yaho covid itereye imipaka igafungwa, ubu ntimuhari. Niki kibabeshejeho rero sasa? Kwavuga guti ngewe impamvu ndiho nuko nkorera imirimo yanjye mu mazi, impamvu ndiho nuko nkorera imirimo yanjye hakurya y'imipaka, impamvu ndiho hariya niho Mana yanjye, hariya niho Mana yanjye, ntimukambwira iby'iyo Mana. Ndakubwira Imana izakuraho ibigirwamana, hanyuma wubura amaso umenye ko mu ijuru hari Imana. Imana itararinda iyo isenya ibyo wimitse, wayihaye umwanya wayo ko ntacyo byayitwara, nta nicyo byagutwara, ugakomeza ukigirira n'ibyo bintu. Hari n'abandi bahisemo kugurisha imibiri yabo, aravuga ati ngewe umubiri wanjye niyo Mana yanjye. Neza ati iyi niyo Mana yanjye, Imana yampaye umubiri mwiza nzajya ngucuruza. Ni nayo mpamvu abantu bakuyeho baravuga ati kuva Imana yarampaye isura nziza, ngiye kujya nanjye nirirwa nambaye ubusa, hanyuma abantu banyihera amafaranga. Imana irabizi ko umubiri wawe wakubereye ikigirwamana. Imana irabizi ko umubiri wawe wabaye indi mana, mu yandi magambo. Reka izi utera ibishyute, izi utwike, izi ubabure, izi utera ibisebe, izi umva, reka izi uhindura umukara tsiriri, hanyuma uzamenya ko mu ijuru hari Imana. Ugeze aho wirirwa wanitse amatako ngo niyo Mana yawe kweri kugaburira. Ugeze aho wirirwa wanitse ubwambure bwawe ku musozi, abana abaki sinakubwira, bakirirwa bareba ubwambure bwawe ngo nuko Imana ngo nuko ufite umubiri mwiza. Umubiri mwiza uhinduye ikigirwamana, kugeza naho uwushingiye umunara ukajya wirirwa wanitse amatako muri YouTube. Reka nkubwire, ugiye gukimbirana n'Imana. Ugiye gukimbirana n'Imana kuko utamenye ijambo umugisha icyo ari cyo. Nyamara nge nazanywe no kukubwira ngo umugisha, Imana yakuremye uri umugisha. Rero ntabwo ikibazo umugisha ari ibyo wibwira, ahubwo umugisha yari wowe, ni wowe. Imana ni wowe yahinduye umugisha, ni wowe yahindura umugisha, ni wowe yazamura, ni wowe yagirira neza. Imana idufashe. Imana ibwira Aburahamu rero iti nzaguhindura ubwoko bukomeye,
nzaguha umugisha nurangiza uba umugisha. Bisobanura iki rero? Wowe utinya impinduka, ntabwo ikibazo ari impinduka, ahubwo Imana yakugize umugisha. Imaze kukugira umugisha uhinduka umugisha. None se urumva ko Imana yabwiye Aburahamu ngo va mu gihugu cy'iwanyu, usiga umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Kubera iki wowe utamenya ngo aho najya hose nabona umugisha? Kubera iki ibyo utabimenya? Hari n'abatinya guhindura amaseta, kabati nimva aho nakoreraga nzahomba. Ninde wabikubwiye? Kugeza naho abagukodesha baguhindura umucakara, ngo abakiriya ufite aho ngo ntiwababona ahandi. Wamenye Imana nabi. Ijambo Imana urikure mu kanwa kawe uryihorere. Ijambo Imana urikure mu mutwe wawe urireke, kuko wamenye Imana nabi. Kugeza aho uhinduka umucakara w'abantu bagukodesha, bakageza naho bagukodesha n'amafaranga utinjiza, ngo uhavuye ntiwabona ahandi. Ninde wabikubwiye? Imana yaravuze ngo nzaguhindura umugisha, nzaguha umugisha, nimara kuguha umugisha nawe uzaba umugisha. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Bene data, nshuti zanjye, ndagira ngo mbabwire ngo nuhaguruka iwanyu uri umukobwa, ntuzagende wibaza ngo nzatungwa n'iki. Imana yabiteganyije kera, yari izi ko uzava muri uwo muryango ukagenda. Ntabwo ikibazo ari umugisha w'iwanyu, ahubwo ikibazo ni wowe. Banza wibaze, hari umugisha Imana yakuvuzeho? Hari umugambi Imana igufiteho? None se wari uzi ko igishushanyo mbonera cy'ubuzima bwawe Imana yagikoze kera utaranabaho? Nibyo yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema, nkweza utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Rero umugisha ni wowe. Musore, va iwanyu ugende, wikomeza gutera icyugazi. Myaka 25 ukiri mu mbere ya so, urimo urabyonona. Sohoka ugende, Imana izabane nawe. Ujye gukora umuryango. Mugabo, imuka. Aho hantu niba nta mugisha afite, himuke. Himuki. Kibazo ni wowe, ntabwo ari ahantu. Hareke. Aho wakoreraga niba ubona nta kivamo, wikwirwa wivumagura, hareke. Umugisha ku muntu ntabwo ahantu. Nibihinduka muri kampani ukabona bagabanyije abakozi, wigenda utukana. Ariko utukanira iki? Ubundi papa wawe ko ataguhaye 8 muri iyo kampani, akaba nta muhati wahazanye, akaba nta muyenzi wahateye, niki gituma ugenda utukana? Imana yakuzanyaho ifite n'ahandi zakujyana. Imuri hema ugende, Imana izabana nawe. Umugisha ku muntu ntabwo ahantu. Nikoye urashaka kuyobora, niba ari ibiki runaka bagutoreye, ntumbaze bya bindi byose, kuva mu isibo kugenda kugeza hejuru iri, kuva muri korari kugeza ku ntebe iri representation. Reka nkubwire, niba bihindutse wigira ikibazo. Ari umuririmbyi umwe wajya kubona amatora agiye kugera, yayoboraga korari imwe ahantu ntari bubabwire. Noneho agatangira kugurira, yakuva amatora agiye kuba bayatangaje, agatangira kugurira abaririmbyi ibyayi, akabaha amafaranga, abasengerera bagira bate ngo bazakunde bamutore. Kandi yari umunyamahane menshi cyane, kuko nta cyizere yabaga afite yuko bazongera bakamutora. Noneho agatangira rero gukora imirimo atajya agakora. Umva nkubwire, niba takutora si ikibazo, niba takugira gute si ikibazo, ahubwo umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Nawe izo mpinduka zakubayeho ntabwo ari cyo kibazo.
ntabwo ikibazo ari impinduka, ntabwo ikibazo ari impinduka, ahubwo ikibazo ni wowe, kuko ni wowe Imana yavuzeho, ntabwo Imana yavuze muri rusange, ni wowe yabwiye. Imana ibwira Gideyoni iti ni wowe nzakirisha Abisiraheli, amaboko yawe niyo nzakirisha Abisiraheli amaboko y'Abamidiyani. None Gideyoni atangira kuzana inkuru, amagambo menshi nk'ayandi nawe ufite. Imana iramubwira ngo nzagendana nawe, nzabana nawe, uzanesha Abamidiyani nkunesha umuntu umwe, kuko ni wowe. Umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Hari n'abatinya kwimuka muri za karitsiye, kavuga ati none nava hano azabona aho yarira, sanga atuye mu manegeka ahantu, bambwiye bati mukatiye baba datawe hagataka. Kibazo abantu bamenye Imana nabi. Umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Imuka urebe neza, ujye wamenya ni Imana iyo ariyo, ujye wayimenya. Umukinnyi yadahinduye ikipe, aguma uko yarari, ariko yayihinduye ahinduka umusitari. Umuntu ashobora kuba umubensheri mu ikipe runaka, akicara ku ntebe y'abasimbura we, akagenda agafinina akarangira, cyo bita kurangira, akarangirira kuri iriya ntebe ngo ari mu ikipe nziza. Ikipe nziza udakina bimaze iki? Umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Hari n'abatinya kwihana, ngo iramutse yihannye ngo yabimbwa, ariko wabuze kuba imbwa uri umunyabyaha, uzaba imbwa uri umukirisitu. Ngo ugiye mu barokore ngo wabangwa ngo ebana ngo ntago waba uri umugabo, ngo ntiwazajya ubona abandi bagabo ngo muganira. None se wigeze ubona mu bantu b'Imana nta mugabo ubamo? Haguruka mu byaha, umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Ngo none se ndetse amanyanga, ngo ubwo najya ntungwa n'ikigo ntungwa n'amanyanga. None se wabayeho kwa Satani, nujya kwa Mana niho uzapfira. Imuka, umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Ndagira ngo dusoreze aha ngaha iri somo, kugira ngo turebe tunasenga Imana. Ariko nkusabe, hindura icyerekezo. Reka ubusinzi, reka ubusambanyi, kuko icyo kigirwamana cy'inzoga Imana izagisenya nawe igusenye. Icyo kigirwamana cy'uburaya Imana izagisenya nawe igusenye. Icyo kigirwamana cy'ubujura Imana izagisenya nawe igusenye. Icyo kigirwamana cy'amahane wimitse Imana izagisenya nawe igusenye. Icyo kigirwamana cy'ubugambanyi wimitse Imana izakigusenyera ku mutwe nawe igusenye. Hindura icyerekezo, kuko umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Va mu bigare, sohoka mu bigare, hanyuma ujye mu bantu bazima batekereza neza. Imana iguha umugisha. Haguruka nk'uko Aburahamu yemeye guhaguruka, Imana ikajyana nawe. Imana izakugirira neza. Ijambo mfite ni ukubabera umugisha, hanyuma nkababwira amagambo yubaka ubuzima bwanyu, kandi nimara kubwubaka muzaba mwubakitse rwose. Muzigirira icyizere cya none, n'ejo ndetse n'ejo hazaza. Imana ibaha umugisha. Munyemerere dusenge, hanyuma ugende umbwirire abantu ngo ijambo twize uyu munsi riravuga ngo umugisha uba ku muntu ntabwo uba ahantu. Umugisha si ahantu, ahubwo ni umuntu. Dusenge. Nyakubahwa Imana iriho, iri jambo ni ijambo rikomeye cyane. Ubwira Aburahamu ngo va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Uramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, kandi koko uranabikora. Nta gihugu na kimwe Aburahamu atavugwamo, nta gihugu na kimwe kidafite amasezerano ya Aburahamu. Bisobanura iki? Umuntu yamaze kwizera Uwiteka ahinduka umugisha, kandi uwo mugisha umuntu umutunga imyaka y'ubuzima bwe bwose. Ndagushimiye ko abantu bakuyeho ubwoba bw'impinduka,
abantu batinya impinduka, abantu batinya impinduka nk'aho ari inyamaswa. Nyamara twamenye burya ko umugisha uba ku muntu utaba ahantu. Ndagushimiye rero kutanze umugisha w'agakiza wo kumenya kuri uri Imana, hanyuma ukaba uhinduye amateka y'aba bantu. Tubisenze mu izina rya Yesu, amina. Murakoze cyane, mwari kumwe n'inshuti yanyu Anicet Nyemazi. Ubwo tuzaduhurira kuri channel yanjye yitwa Anicet Nyemazi, hanyuma wowe ugikora iriya subscribe, ujye ukanda kuri za nyuguti zitukura, hanyuma kandi ukore share, mbese mu yandi magambo woherereza iki cyigisho abandi bantu bazashobora kumvira ijambo. Tuzajya duhura rwose kenshi gashoboka. Imana izabaha umugisha. Murakoze cyane, naho utaha.